Ikiganiro nakoresheje Beyonce, ashyizemo akantu ko kuncabiranya. Ndamubwira ati: "Se biye wanyu ni hehe?" Ngo reka Karongi. Baravuga ngo abanza Muhanga, abanza Muhanga. Wigarura ibintu by'iwacu. Buretse gatoya, ndamubwira ati: "Vugisha ukuri aho ukomoka." Nako sorry, yarabanje ngo ni Kicukiro. Ngo ni haba. Ngo ni iwacu. Aravuga ati: "Vuga aho ukomoka." Ngo ni Muhanga. Nisobanura neza ngo nako ni Karongi, ngo kwa Element. Ntabwo navuze kwa Element. Niho Ni muri wavuze. quartier. Narabibonye, yaranabivuze ngo baraturanye, ngo nanga ababyeyi ni inshuti. Narakibonye njyewe, ninde None se habaye utakibona? ikihe kibazo? Narabibonye. Mwasanze batari inshuti se? Mwasanze ababyeyi bacu batari inshuti? Mushaka kuburana ko mama wanjye atari inshuti n'iwabo? Ikibazo kiri No, part two, ikiganiro cya kabiri nakoze cyari icya DJ Crash, uwo aranerura ukuntu Crash yambwiye, yarambwiye ngo